Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese, ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Yesu ashimwe. Mwaramutse, shalom, shalom. Ndasubiramo ngo Yesu ashimwe. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Ashimwe kubw'umunsi mwiza, ashimwe kubw'igitondo, ashimwe kubw'ubuntu yatugiriye. Yesu ashimwe kubw'imbabazi nyinshi yatugiriye, atugirira umunsi ku munsi. Yesu ashimwe kubw'amaraso ye yamennye igiciro cyinshi, ngo twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi. Haleluya. Haleluya. Ibyo ngibyo biratunezeza, tugendana ibyishimo, tugendana assurance, tugenda twemye, tugenda duhagaze bwuma. Kubera iki? Kubera Yesu. Komera Umwami w'abami amashyi. Haleluya, haleluya. Umwami yubahwe. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Abaroma 8 umurongo wa 11. Abaroma 8 umurongo wa 11 haravuga ngo: ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Amena. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Tugiye gusenga, ariko turasenga tubwira Imana ngo tuzure, ubwire Imana ikuzure, izure mu marangamutima, izure mu mubiri ibyapfuye, izure mu buzima ibyapfuye bizuke. Niba Yesu yarazutse, natwe turazuka n'ibyacu bizuke. Haleluya. Aho twari twarapfiriye turazuka. Yesu aratuzura, umwuka w'Imana aratuzura, kandi n'ibyacu bizuke. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ubwire Yesu ngo: Yesu, nzurira abangaba. Niba ari abantu uzi bawe bari bamerewe nabi, ubona ko avuga ati: umva aba bantu uretse Yesu wabazura. Abapfiriye mu byaha urabazi. Bwira Yesu ngo aba bantu wabazuye ukabaha agakiza, wabazuye ukabavana ibuzimu bakajya ibuntu, mu buntu bw'Imana. Haleluya. Niba umwuka w'iyazuye Yesu, ni umwuka wera uzura, ubwo umwuka wera ngo tuzure. Yesu kuba azutse nanjye nzura. Umwuka wera atuzure, atuzure. Umwuka wera wazuye Yesu mu bapfuye, natwe atuzure uyu munsi, atuzure, atuzure, tube bashya, tube bazima, tubeho, twongere tubeho. Haleluya. Ibyacu bizuke, abacu bazuke. Reka dusenge. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Haleluya. Yesu turi hano. Haleluya. Turagushimira. Warazutse uri muzima, turabihamya. Warazutse kandi uriho. Natwe turagusabye ngo tuzure. Tuzure mwuka wera w'Imana wazuye Yesu mu bapfuye. Zura imitwe yacu, aho ibyari bipfuye birimo, aho twari dupfiriye. Zura igihimba cyacu, ibyari bipfuye birimo, aho cyari gipfiriye. Zura amaguru n'amaboko byacu, aho Mwami byari bipfiriye, byari bigisha amaguru yacu, amaboko yacu niyongera azuke. Amaguru yacu akore, Mwami akora icyo wayaremeye, amaboko yacu akora icyo wayaremeye. Mu izina rya Yesu Kristo tuguheshe icyubahiro. Mu izina rya Yesu Kristo zura muri twe, imihamagaro yacu izuke. Mu izina rya Yesu, mu mbaraga zacu, umwuka wera w'Imana ongera usuke amavuta, ongera usuke muri twe. Zura, zura, amaso yacu azuke, ahumuke. Mu izina rya Yesu tubone, tubone. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kirisito, umwuka wacu uzuke, tuzuke, tube bashya aho twari dupfiriye. Mu izina rya Yesu, twongere dusubizwe ubuzima, tubeho, tubeho kandi twongere tubeho, tubeho kandi turame. Mu izina rya Yesu, imyaka yacu yo kubaho isubire uko wayiremye, tubeho, tuzuke. Ibyari byiteguye kutwica, ibyari byaratwishe, ibyo byose biturekure mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu. Aho twari twarapfiriye, mu izina rya Yesu twongere tuzuke. Zura amarangamutima yacu mu izina rya Yesu. Ndasenze, zura amarangamutima yacu yongere abe mazima, twongere tubeho mu izina rya Yesu, mu mbaraga zawe Yesu, mu mbaraga zawe Yesu, mu izina rya Yesu. Bari bapfiriye mu butayu, ubatabara, ubutayu bwari bubaye burebure. Mwami Yesu, ngera uzure, subiza nk'ubuzima, ubatabara, ubakure muri ubwo butayu. Igihe kijya kigera, Mwami, ugatabara, ukesha icyubahiro. Iki ni igihe n'isaison yawe uri gukora, isaison yawe uri gukora, Mwami. Yo, turimo turakubona, turimo turakubona Yesu. Uzura, gumya utuzure, gumya utuzure mu gusenga, gumya utuzure, ibihimbano by'umwuka bizuke muri twe, indirimbo z'amashimwe zizuke. Yesu, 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 Yesu. Ibihe abantu bari gucamo bye gutuma bapfira mu rugendo rw'agakiza, bye gutuma bapfira mu rugendo rw'ubuzima, ahubwo bazuke bambara imbaraga, bazuke bakomere mu izina rya Yesu. Tuzurira abacu, Mwami, tuzurira ibyacu. Ibyo twari dufite birapfa, ariko Mwami, ibitagaruka ongera uturemere, uturemere Mwami, ko mu muzuko habamo no kurema ibitariho bikaremeka, ibidafite inzira bikagira inzira, ibidafite ishusho bikagira ishusho. Mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwawe Yesu, subiza ubuzima imibiri yacu, ongera usubizemo ubuzima ubuzima bwacu, ongera usubizemo ubuzima mu mwuka wacu, ongera usubizemo ubuzima mu izina rya Yesu, mu mikoro yacu usubizamo ubuzima, mu miryango yacu. Zura, zura, zura Mwami, zura imiryango, zura ubumwe bw'imiryango, zura, zura Yesu, zura urukundo mu miryango, zura urukundo mu ngo, zura mu bana bacu, zura Mwami. Turasenze, garukana icyubahiro cyawe mu muryango Mwami, imiryango yizure. Satani ntabwo anezerewe imiryango muri iki gihe. Zura Yesu imiryango, subiza uburyohe mu miryango, subiza ubuzima mu miryango, subiza ubuntu mu miryango Mwami. Sengeye imiryango, Mwami Yesu, amafamille Mwami, tabara Mwami, rengera imiryango Mwami, ubagirire neza. Buri muryango wose unkurikira ndawusengeye mu izina rya Yesu. Subize mu buryohe, uzure, uzure umunezero kandi bakumenye. Imiryango itarakumenya ihinduka, itaragira Yesu Umwami n'Umukiza, Yesu bakwakira. Iki ni igihe cyo kukumenya no kujijukira muri wowe mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Mwami, uha umugisha imiryango. Yesu wazutse, uha imigisha umuryango, ugirire neza imiryango mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Mwami. Buri wese wumva iyi videwo, amaraso Yesu amutwikire kandi umuzure, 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 umuzure mu izina rya Yesu. Mu mwuka no mu mubiri tuzuke. Urakoze Yesu. Haleluya, haleluya. Turagushimiye Mwami. Uyu munsi turavuze ngo Mwami, ugenda uzura, ugenda utuzura, ugenda utuzura, ugenda utuzura mu nzira zacu, ugenda utuzura. Ibyari byarapfuye twumve bizutse, twakire inkuru nziza ko bizutse, tubibone bizuka mu izina rya Yesu. Umwuka Wera ubidusohozeho. Asante Papa, haleluya. Urakoze Kirisito. Amen, amen. Imana ishimwe. Ndakwibutsa, niba ari ubwa mbere, ukore subscribe kandi ntiwimwibagirwe mujye mukora share, ugira buzinduye, ugira busangije, kugira ngo nabo babyuke bisengere, basingize Imana. Shalom.